Haleluya, shalom shalom, Yesu ashimwe cyane bene data, mwaramutse neza mwese abo Yesu agira ubuntu, mbifurije umunsi mwiza, uyu ni umunsi udasanzwe, ni umunsi Imana yaturemeyemo kugira ngo tuwishimiremo kandi tuwunezererwemo, ndabakiriye mwebwe mwese mugeze kuri iyi cano bwa mbere, nitwa Evangeliste Mama Teta, umwana w'Imana, Imana agira ubuntu bwo kuvuga ubutumwa mu mahanga yose. Mbere ya byose mfashe umwanya wo kubashimira mwebwe mwese mwakoze subscribe, mwasharinze mu nshuti n'abavandimwe, muri ab'agaciro kanini kuri njyewe, muri inshuti zanjye abo nzi n'abo ntazi, n'ukuri Imana idakiranirwa ngo ibibagirwe imirimo, ibampera umugisha utagabanyije. Yesu nashimwe cyane. Mbere yo kugira ikindi kintu cyose tuvuga, reka tubanze tujye imbere y'Imana dushima Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana ikiranuka, mukozi w'umuhanga, igitondo nk'iki ngiki nongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe, ndagushimye data, ndaguhimbaje, ndavuga gukomera kwawe kuri Imana yacu bwite, uri Imana ishobora byose, uri Imana yaremye ijuru n'isi, uri Imana ituye ahirengeho mu ijuru, hagati y'ibisima bine biraguhimbaza, uri mugari kandi uri muremure, ushobora byose nta kibasha kurogoya umugambi wawe Papa. Nukuri igitondo nk'iki ngiki nk'uko imarakazi yagijwe no kwifuza imigezi mu butayu, niko umutima wanjye wagijwe no kukwifuza Papa. Ndagushimye kandi ndaguhimbaje Mana, dore ngiye kukubera mikro, wowe wirangururire Yesu Kristo, ntaba ari njyewe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Sengeye umuntu wese uzafungura iyi video akayumva Papa, uzaba rushya azaruhurwe nawe, uzaba aremerewe azaruhurwe nawe. Niwe nshuti nziza, niwe uruhura abarushe n'abaremerewe, niwe ukiza abarwayi, niwe udushoboza byose kuko ari wowe duha imbaraga Kristo. Ngaho amamara mu mitima yacu, senge abari barasubiye inyuma, senge abari barabivuyemo, senge abatari bafite ibyiringiro by'uyu munsi wa none Papa. Uri Imana ishobora byose, uri Imana ihindura amateka, uri Imana ivuga bikaba, uri umukozi w'umuhanga. Umuririmbyi uzi umwuka baravuga ngo we give all the glory Jesus, tuguhaye icyubahiro cyose, icyubahiro cyose ni icyawe Mana. Uko bisa kose tuzi uko udukunda, tuzi uko utwitayeho, tuzi uko dufiteho umugambi. Nyemera buri wese umwiyereke Mana, uturebere muri miruwari y'amaraso yawe Yesu Kristo, kuko iyo tuboneye muri miruwari y'amaraso yawe Yesu Kristo, utwita abakiranutsi. Ntago dukiranuka kuko dukomoka mu miryango ikomeye, ntago dukiranuka ko twize menshi, ntago dukiranuka ko dufite andi nationalite, ahubwo dukiranuka kwa neema yako Baba, dukiranuka kubw'ubuntu bwawe gitare. Haleluya, uracari Amana, uracari Amana ivuga bikawategeka bigakomera. Ngaho tegeka nyagora ku ngoma, tegeka mu mitima yacu, ganza mu mitima yacu, ganza mu bana bacu, ganza mu batware n'abafasha bacu data, abari wowe wikorera imirimo ntibitangaza. Icyo twubitse n'imbaraga za Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, dukumira ibitero byose kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ahantu hose tuminjagije imbaraga z'amaraso yawe Mwami, reka zitubohore, reka zitubature, reka zidugira aho zidukura zigiye ntaho zidushira. Yesu, hari imbaraga mu maraso yawe Yesu, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zicagagura iminyururu, hari imbaraga zikiza indwara, hari imbaraga rose reke ramangorobo rikaravaringorobosia. Ami Yesu, twakunganya nande gitare, twaguhanya nande mwahwana. Ngwino uganze mu mitima yacu, ngwino uganze Yesu ekera mangorobo likiria mangorobosi. Uravuze ngo twese abaremerewe nituze tugusangura turuhura. Mana, utaturuwe ninde wabikora? Tuguhaye imitima yacu, tukugomora ibitekerezo byacu. Ngwino uganze Yesu, ngwino ukore muri twebwe, ngwino uhindura ibyanze guhinduka, usubiza intege mu batazifite Papa, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwuka wera bari wowe wivugira, mwuka wera bari wowe wikorera, mwuka wera bari wowe uganza, mwuka wera bari wowe utegeka. Au nom de Jésus Christ de Nazareti, imbaraga zawe Yesu Kristo, imbaraga z'ubuntu bwawe gitare, imbaraga zawe nizibature kandi zihindure mu izina rya Yesu Kristo. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya, Yesu ushimwe. Yesu uhabwa icyubahiro nyagora kumva muri iki gitondo. Hari benshi bifuje kugera muri uyu munsi ntibyakunda. Twebwe dufite impamvu zirenze igihumbi zo kugushima Mana. Haleluya. Ijambo ryawe rirambwira ngo abazima bazi ko bazapfa ariko abapfuye ntacyo bazi, nta n'ingororano baciteze papa. Amambu tugushimye Yesu, turagushimye gitare, turagushimye mwungere ubugingo bwacu, turagushimye gakiza kacu, turagushimye buhungiro bwacu, turagushimye mugabane wacu. Muririmbyi wuzuye umwuka aravuga ngo utagushima yaba yitwa uwande, utagushima yaba akomoka kwande, uko bisa kose turagushimye. Oh haleluya, koloboli karamango robosia. Mana ushimwe, Mana ushimwe, Mana ushimwe, Mana ushimwe, Mana ushimwe. Haleluya. Ushimwe uhabwa icyubahiro. Uko bisa kose ushimwe, uko bimeze kose ushimwe. Ushimwe kuri buri wese mu izina rya Yesu. Wari uri mu maganya, wari mu kwitotomba, uwo byari byayobeye Mana ushimwe. Ijambo ryawe riravuga ngo mu bibaho byose tugushime. Twishimye tugushime, turwaye tugushime, twapfushe tugushime, turi mu bukwe tugushime, twabyaye tugushime, tutarabona urubyaro tugushime, bigenda bitagenda tugushime. Turagushimye Mana, wumve tugushimye igitondo nk'iki ngiki, tukuvugirisha impundu roserekera mangoro bobo rikaramango robo shikiria mango robo sia. Ndagushimye Mana, ndagushimye Papa, ndagushimye Yesekori amangoro bosia. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro, uvugirizwe impundu, utambirwe Mana. Ntaba ari njyewe dasa, ahubwo ari wowe Data wiganza. Wamamare kuri buri wese, urushye umuruhure, use n'ishoreke usohoze isezerano rya buri wese Papa, mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen, amen. Yesu nashimwe cyane bene data. Nanone nari nibagiye ko ndi kuri video, ndi gukamera iyi video. Nari nagiye ariko munyihanganire. Imana iduhana umugisha. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Titre nayise ngo Yesu ntakangwa n'ibinuka. Yesu ntakangwa na byacitse. Yesu na nyuma ya zera arakora. Sinzi ukuri yiti titre, ariko uyu munsi wa none iri joro naraye nicaye ngiye gusenga nijoro ku isana hanye n'Imana. Haleluya. Nsubiza ubwenge bwanjye inyuma, nsubiza amaso inyuma, ndatekereza, bintera kwishima kuko nasanze Yesu na nyuma ya zera arakora, na nyuma y'urupfu arazura, na nyuma ya ntibishoboka birashoboka. Imbere ye tuhabonera amahoro, imbere ye tuhabonera agakiza, imbere ye tuhabonera ibyiringiro, imbere ye ntacyo twahaburira. Muririmbyi wuzuye umwuka aravuga ngo ntacyo naburiye mu maboko yawe, niyo mpamvu ngutambira nivuye inyuma. Haleluya. Ntacyo twaburiye mu bushake bwawe Yesu we, niyo mpamvu tugutambira twivuye inyuma. Hari igihe tuzayitambira. Amina. Yesu ntakangwa n'ibinuka. Kuraho igitare. Yesu araje gukora. Ntago ari ibyo nihangishijweho, ariko kuraho urutare. Yesu aje gukora.
yabikoze kwa Lazaro amaze iminsi 4 mu gituro 4. Ubundi bavuga ngo umuntu yamaze iminsi 4 mu gituro aba yatangiye biba byarangiye yasandaye twa dusimba ari two turi kugenda genda. Amena. Ariko Yesu ntabwo yakanzwe n'ibyo ngibyo. Iyabikoze rero, Yesu wabikoze kwa Lazaro, bamushungereye, bategereje ko aseba, bamumwenga. Ubundi warabeshyaga ngo muri inshuti, ese ko yarwaye ntiwamusura, ese ubungu uje gukora iki? Abantu ni abantu mwene data, najya nkubwiye ngo reka kwita ku byo abantu bavuga, wite ku cy'Imana ikuvugaho. Yesu nashimwe cyane. Yesu byamugezeho, Yesu byamubayeho. Ubundi yakizezuraga umuntu bagahita bavuga ngo nuko yaragishyushye, yakizu ari impumyi ati nibyo yigiraga, yakura bari mu tugara ati baguriye kugira ngo batuzemo. Ibyo mwumva uyu munsi nta kigeragezo kitari rusange ku mwana w'umuntu, na kera byahozeho. Ibyo bari kukuvuga mukozi w'Imana, ibyo bari kukuvuga muhanuzi, ibyo bari kuvuga wowe umuririmbyi, ibyo bakuvuga byose hari abandi bagabo byanyuzeho. Umugabo rero wa mbere wapinzwe ku mugaragaro kandi yabagaburiye, kandi yabahumuriye abana, yabazuye, yabakijije, yababwiye ijambo ry'Imana, bakamupinga bakagira bavuga ngo ni Beelzebul. Wowe bari bakuvuga ibingana gute? Kuraho urutare, rekeraho kwivumbura, rekeraho kubivamo, rekeraho kumva ko Imana itabishoboye. Uwiteka ntiyabinaniwe. Amina. Yesu nashimwe cyane. Tugiye gusoma inkuru ya Lazaro. Hari imirongo nagiye nsurinyaho kuko ariyo tugiye kuvuga ngo ntago yakanzwe n'ibinuka. Yesu yarasibiye kabiri. Ese Yesu amaze gusibira kangahe mu rubanza rwawe? Yesu amaze gusibira kangahe mu burwayi bwawe? Yesu amaze gusibira kangahe mu bushomeri bwawe? Yesu amaze gusibira kangahe mu bibazo byawe? Yesu no kwa Lazaro ngo yasibiye kabiri. Arabireka birabanza biranuka, arabireka abantu barabanza barahurura, arabireka abantu barabanza barashungera, arabireka barabanza. Haleluya! Yesu nashimwe. Yesu wacu ntakangwa n'ibinuka. Ntinze kukubwira kuri iri jambo, sinzi ibyo warayemo, sinzi ibibazo ufite, sinzi agahinda ufite, sinzi imyaka umaze muri iki kigeragezo cy'uburwayi, sinzi raporo za muganga uko zakubwiye, sinzi aho wadepoje usaba akazi, sinzi igihe umaze uri umusampapiye muri icyo gihugu, ariko nagira nkubwire ngo Yesu ntakangwa n'ibinuka. Aho Yesu yaserutse amateka arahinduka, aho Yesu yageze ababwira ngo mukure urutare, ntabwo agera ku gituro wahambyemo ibyawe ngo asakuze, aravuga ngo Lazaro kanguka, kibazo cyawe kemuka. Tumira Yesu. Kabone naho yasibira 5, kabone naho wasenga amava gahinduka nk'ayihene. Iyi Mana nasanze ari seriye, iserukana ubuseriye, kandi iyo gukerereje iragutegera. Amina. Haleluya! Imana yacu iyo gukerereje iragutegera. Yesu nashimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Ni ijambo rirerire ariko turarisoma kugira ngo dukuremo amasomo afatika. Iyo umuntu asomye igipande gitoya ntago abasha kumva icyo Yesu yashakaga gukora. Turasoma tugenda tusimbuka, sibyo? Yego. Teme nayise ngo Yesu ntakangwa n'ibinuka. Kuraho urutare, Yesu akora ibyawe. Wamaze kurenza agataka, wamaze kuvuga ngo ntibishoboka, raporo zakubwe ko bidashoboka, naho aho wirebye ntibishoboka. Iyo ubonye aho wavukiye ubona ko itakugeza aho yakubwiye. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo nzagera ku cyo yavuze, nzagera naho yambwiye. Niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye, niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Baguta bakagenda nibyo, ariko Yesu afite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Gira kwizera. Mu kanya turasengera ibyo warengejeho agataka. Yesu arabikora, Yesu arabishoboye, Yesu nta kimunanira. Reka dusome mu izina rya Yesu. Hariho umuntu wari urwaye witwa Lazaro w'i Betaniya, ikirorero cy'iwabo
wa Mariya na Marita na mwene se. Uwo mwene se ni Lazaro. Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge akabihanaguza imisatsi ye. Musaza we uwo ni Lazaro, wa wundi wari urwaye. Amina. Bari kutubwira dekri, umva uyu muryango waruzwi. Hari abantu bazwi. Hari umuntu ugenda ukagati Mana uyu yari umukozi wawe, yaradusengeye, yarahanuye, yaduzanye kugakiza, ukamudekrifa. Afite umugore witwa gutya, afite abavukanye bitwa gutya, mama we yitwaga gutya, papa we nuko. Nabo barabidekriviye byose kugira ngo tubyumve neza ko aba bantu bari bazwi na Yesu, bari inshuti za Yesu. Mushiki wa Lazaro hari igikorwa gikomeye yarakoze, ngo yafashe amavuta y'igiciro cyinshi, arangije yasuka ku birenge bya Yesu. Ntago yahanaguje umwenda, ahubwo kuko yakundaga Yesu cyane yakuyemo umusatsi. Haleluya. Awanaguza Yesu. Imana ishimwe. Nkunda gusoma ijambo ry'Imana cyane. Nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati, databuja ukunda ararwaye. Ngaho nyumvira. Ese we tuzabwira Yesu guki? Umunsi tuzatumira Yesu tuzamubwira ngo iki tugiye kugusengera? Garuka rekera kwivovota, rekera kubivamo nyakugira Imana, kugira ngo tuzabibwire ati Yesu Kristo uwukunda ararwaye, umukozi wawe ararwaye, uwitanga ararwaye, usenga bitarangira ararwaye, ngwino umuvure, ngwino umukize. Ese bazamuhamagara gute Yesu ngo aze mu byacu koko? Imana ishimwe. Haleluya. Munyihangane. Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara si yo kumwica, ahubwo niyo guhimbaza Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Ikibazo cyawe ufite, uburwayi waba ufite, ubugumba waba ufite, umva, nubwo uri kubabara, nubwo ugiye gupfa, nubwo bimeze gute, iyo ndwara ndayitangariza ko atari yo kukwica, ahubwo niyo guhesha Imana icyubahiro na Yesu Kristo. Haleluya. Ibyo uri kunyuramo ntago bizakwica. Izo negatifu zizahinduka positifu. Nabonye negatifu zuzuye varize, umunsi umwe zihinduka positifu. Imana ishimwe. Haleluya. Ubundi kuba tanze ndi umusazi muri Yesu, mujye mubyihanganira kuko Yesu araryoha. Ubaye inshuti nawe, umva, useka iguha ibitwenge uko bisa kose. Bigenda bitagenda irakunezeza. Yesu bamubwiye inkuru ya Lazaro, bashyizemo n'ikimenyane ngo uwakunda ararwaye. Yesu ati iyo ndwara arwaye ntabwo ari yo kumwica. Haleluya. Ariko twumvishe ko yarapfuye, baranamushyingura, amarine iminsi 4 mu gituro. Wowe umaze iminsi ingahe? Ibyawe bimaze igihe kingana gute? Wari wagera mu gituro? Bandigire tugire neza muri iki gituro. Numva nunze umunezero. Numva nishimye. Haleluya. Iyo ntangije haleluya mba mbizi ko hari bifungutse. Imana ishimwe cyane. Yesu yakundaga Marita na mwene se Lazaro. Nuko yumvise ko arwaye asibira kangaye we kabiri uwo yakundaga. Uzongera kuvuga ngo yewe ngo ndi umukozi w'Imana, ngo rwose Mana ngo ndabivamo rwose, ngo nutansubiza ngo nagiye ku misozi runaka, ngo niyimishije ibiryo nariyirishe naratanze. Yesu yasibiye kabiri, nawe ashobora kuba yasibiye kabiri, kandi nuwivovota azasibira 4. Ndi wowe rero nabihagararamo neza kugira ngo atazasibira kenshi. Yesu nashimye. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ntagaruka abakozi b'Imana mwene data bananiwe gusengera ikibazo cyawe ngo kirangire, ahubwo ufite urufunguzo ukinga ntihagire ukingura. Haleluya. Uwo ni ufite
ijambo rya nyuma kuri wowe. Reka abantu bagufateho amajambo, reka bakuvuge, bongere bakuvuge, reka bavuge ko n'ubundi wari ikirara, wari warananiranye, reka bavuge ko n'ubundi wari warazikuyemo, reka bavuge ko nta matisi ufite, reka bavuge ko n'ubundi bagukopezaga nta kazi wabona. Aho izaserukira urufunguzo bazarufunga. Wa munwa wakuvugaga zagate mwene data, ni ukuri twaragusengeye cyane, ni ukuri twari tugufitiye impuhwe. Hari n'abazatinya kukwegera bitewe n'ibyo bakuvuze. Yesu asibira kabiri. Ihangane mwene data, byashoboka ko yasibiye. Ni ukuri nimba yarasibiye kwa Abrahamu na Sara, agasibira Sara akagera double menopause, wari wagera muri double menopause? Ko twabonye ko bishoboka kwa Sara na Abrahamu imyaka 100 n'imyaka 90 babona umukecuru aratwite. Yesu wayasibiye kanga, Yesu ajya asibira kabiri, double, everything double. Arasibira bikaba double, mu double menopause double, nta kintu kitaba double. Yesu asibira kabiri, kandi ari inshuti ya Lazaro, byanditswe ko yari inshuti yabo, yaryaga iwabo, yararaga iwabo, baragendanye, barasangiye, baraganiriye, barasenganye. Ariko igihe kimwe arasibira kugira ngo iyi ndwara arwaye iheshe Imana icyubahiro. Nyemerero ukureho icyo gitare, Yesu akore. Nubwo yasibiye ntajya akererwa, ahagereye ibintu birahinduka, amateka arahinduka. Abakuvuze abagufasha ijambo bakagendesha imigongo, bakaguruka mu yindi sura. Yesu ashimwe cyane. Yasibiye kwa Yobu. Arasibira. Yesu ashimwe bene data. Nujya ukora ujya wandikisha mu ijuru, kandi ntujya ubyirata. Yego, ujya usenga ngo Mana umpe kubyibagirwa. Yesu naduha umugisha, naduhana umugisha. Abigishwa baramubwira bati, mwigisha, amambere abayuda bashatse kuhaguterera amabuye, usubiyeyo. Abakugira inama bose suko baba bakwanze. Ibi abigishwa babwiraga Yesu byari ukuri, byari realite, byari real. Aho bavuye hariya aho muri kiriya kirorero bashaka gutera Yesu amabuye. Arangije ajya mu yindi komine cyangwa secteur. Abigisha bamugaga urashaka gusubira kwa Lazaro ngo umuntu arasinziriye. Wibuka ko baguteye nimba asinzire se ntakanguka. Imvugo ya Yesu irazimije. Mwebwe Imana ibwira ngo iramanutse ukagira ngo iraza ejo mu gitondo. Tegereza. Ntukagwishwe nuko yakubwiye, ahubwo ujye uyitegereza. Ube nka Habakuki we yamenye ibanga ati, nzahagarara ku munara wanjye aho ndindira ngo nindangiza mbe so nkanure ndangaguze hose ntegereze aho azaturuka. Ese wowe iyo umaze gusenga bakubwiye ngo biraje, ukwezi bakubwiye ntibize, bigenda biti, uragwa ukabivamo ugacimanza. Kandi nyiribihe nyirugena ibihe aracyagutunganya mu ruganda, ariko si nk'izahabu. Imana ishimwe. Yesu arabasubiza ati, mbega umunsi ntugira amasaha 12? Ugenda ku manywa ntasitara kuko haba habona, ariko ugenda nijoro arasitara kuko haba hatabona. Umva Yesu baramugiriye inama yo kubireka, ntajya kumukangura. Arangije abacira umugani abazimiza. Ugenda ku manywa ntasitara, ugenda nijoro ni usitara. Ese aya manywa niyo avuga, iri joro niryo avuga, cyangwa hari ikindi yashaka kuvuga? Yesu nashimwe cyane. Abivuze atyo aherako arababwira ati, inshuti yanjye Lazaro irasinziriye, ariko ngiye kumukangura. Imana ishimwe. Intumwa ntago zari zamenye icyabaye kwa Lazaro. Anababwiye ngo inshuti yanjye Lazaro irasinziriye, ngiye kumukangura. Ntago bamenye ibyari byo. Bari bazi ko aryamye mu cyumba cye, agiye kumukangura mu buriri bwe, akamugarura muri salo.
ariko yari yageze ahacecekerwa, aho amaze iminsi 4 mu gituro. Byashoboka ko yari amaze kugera no mu gituza cya Abrahamu nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira. Haleluya, haleluya. Abigishwa baramubwira bati, databuja, niba asinziriye azakira. Imana ishimwe. Imana iduha umwuka wo kumenya icyo Yesu avuganye natwe. Yesu nashimwe. Nyamara Yesu yavugaga iby'urupfu rwe, urwa Lazaro, ariko bo batekereza yuko avuze gusinzira kw'ibitotsi. Imana ishimwe. Hari igihe Yesu akubwira ikintu nawe ukakivunjamo ikindi, bigusaba kujya ku mavi ukabaza Yesu neza ibyo akubwiye. Mbere yo kwishundika umukozi w'Imana ngo yarakubeshye, banza ubaze Yesu koko ibyo akubwiye. Amen. Nanjye nezerewe ku bwanyu kuko ntari mpari, kugira ngo noneho mwizere nimuze tujye ahari. Yesu yaranezerewe mu mutima, kabone nubwo Lazaro yarapfuye baramushinguye bari ku kiriyo cye, aravuga ati ndumva nezerewe mu mutima kuko najyaga nkora ibitangaza mukavuga ati ahari ka kana ka Yayiro kari kari muri koma akagishyushye agakora aragakiza. Yesu si ibyo yavugaga mu nshere. Yesu yararindire ngo bamushyingure, bamuhambe, bamufunyafunye, bakora ibyo bakora byose, bamugezeyo habura iminsi 3 ngo ikiro kirangire. Yesu arahaseruka. Reka Yesu aseruke mu byabo. Abavuze ngo uringumba nuzabyara nibo bazakubwira ngo Imana iteye ubwo. Abavuze ngo kanseri ntizakira nibo bazakubwira ngo ntayo dusanze muri wowe. Ntago nitaye ku ngano ya kanseri urwaye, nitaye ku ijambo rya nyir'ijambo. Iyo yaserutse amateka arahinduka. Ni ukorera amagufwa y'umugore utwita agakura, tubanza kuba ntacyo turicyo, ariko nyuma y'amezi 9 tukavuka turi abantu. Nanone tukavuka nta ubasha kuduterura. Mu mezi 3 tukabibisekera mwanzi. Yesu nico yavugaga. Ni ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe, ku buzima bw'urugo rwawe, ku buzima bw'umugabo wawe, ku buzima bw'abana bawe, ku buzima bwa buri kimwe cyose. Yaravuze ngo ngaho nimuze, mwajyaga mushidikanya, ariko nimusanga amaze iminsi 4 mu gituro. Siyansi tuvuga ko umuntu yamaze iminsi 4 mu gituro sitari umugabo biba byararangiye. Yesu nashimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Yesu yarahageze. Toma witwaga Didomo abwira abigishwa be ati, natwe tugende dufane nawe. Tomasi we yaravuze ati ngwino tugende dupfane nawe. Ubundi tugumye hano dukora iki? Gendana na Yesu kugera ku munota wa nyuma. Yesu agezeyo asanga Lazaro amaze iminsi 4 mu gituro. I Betaniya hari bugufi bw'i Yerusalemu nka sitadiyo 15. Nuko abayuda benshi bari baje kwa Marita na Mariya kubahumuriza, kuko musaza wabo Lazaro yari yarapfuye. Marita yumvise yuko Yesu ajya kumusanganira, ariko Mariya asigara yicaye mu nzu. Marita abwira Yesu ati, umva databuja, oh my godness, iyaba wari uri hano musaza wanjye ntaba yapfuye. Marita nta kindi kintu yamubwiye, nubwo yamwubahaga bwose, ariko yakadimbye ngo databuja, iyo uza kunyitaba hakiri kare, iyo uza kudasibira kabiri, musaza wanjye ntaba yarapfuye. None se kuje byararangiye uje gukora iki? Watubwiraga kuri inshuti yacu, watubwiraga kutazadusiga, watubwiraga kutazaduhemukira. Ibuka amagambo yose uvugira Yesu mu mutima wawe iyo byagenze kwa kundi. Yesu arakuraka guseka. Imana ishimwe cyane.
Yesu aramubwira ati musaza wawe azazuka. Haleluya! Yesu aramubwiye ngo musaza wawe azazuka igihe nikigera, ariko uyu munsi ntabwo apfuye, arasinziriye. Umva we. Imana ishimwe, Imana ni nziza ibihe byose. Nkunda ijambo ry'Imana ko rima morale rikasubizamo n'imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Marita aramubwira ati nzi yuko azazuka mu muzuko wo ku munsi w'imperuka. Ibyo nibyo byari ibyiringiro bya Marita. Yesu arijya kubwira ikintu kugira ngo yumve ikikurimo, kugira ngo agire aho agukura mu kwizera, agire n'aho agutereka. Marita yari azi ko nyine azazuka mu muzuko w'imperuka. Yesu aramubwira ati ntabwo ari ibyo Marita we, wamushyize mwamubitse, mwamuryamishije ku mvugo mwamushyinguye, ibyo wabishyinguye, ibyo wamaze gushyingura, ibyo abantu bamaze kuvuga ngo ntibishoboka. Ibiri impossible imbere y'Imana ni possible, ishobora bityo kandi nta kibasha kurogoya umugambi wayo. Naho waba waragiye ikuzimu ukorera Satani, nimba uri umwana w'ubugingo izagukurayo mu izina rya Yesu. Yesu aramubwira ati nijya kuzuka n'ubugingo. Yesu niwe kuzuka n'ubugingo. Tumira Yesu niwe kuzuka n'ubugingo. Nimba ari muri wowe, amagambo yakaba muri wowe, akaba ari ishami, akaba ari umuzabu, ukaba uri ishami. Niko yatubwiye ngo ni umuzabu, twe turi amashami. Ngo uguma ku ishami ubwo wese akera imbuto, azamusaba icyo ashaka cyose azakibona. Ese uracyari ishami rizima ryera imbuto, cyangwa ibigeragezo bimaze kugukuramo ubumuntu, bimaze kugukuramo gukorera Imana, bimaze kugukuramo kugira neza? Yesu aramubwira ngo niwe kuzuka n'ubugingo. Hari isomo rikomeye Yesu ashaka kwigisha Marita. Burya Marita ntabwo yari ameze nka Mariya. Marita yari ifite umuhamagaro wo kwakira abashyitsi. Mariya yari afite umuhamagaro wo kwicara ku birenge bya Yesu akamwigiraho. Harageze yuko tutaba abatumishi bo gukorera Imana, ariko nitugire umwanya wo kwigira ku birenge bya Yesu. Yesu nashimwe cyane. Unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Uwizera Imana naho yaba yarapfuye azabaho. Niwizera Imana naho baba barakubwiye ngo kanseri ubusigaje iminsi 5 ngupfe, urongera ubeho mu izina rya Yesu Kristo. Sinitaye ku bya Satani yakoze, sinitaye ku byo wariye, sinitaye ku byo wanyweye, sinitaye ku ngaruka z'ibyaha wakoze. Uyu munsi nugira Imana icyizere, urakira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwizera Imana by'ukuri amateka arahinduka. Uwizera Imana by'ukuri ibyari bibazo biravaho. Kuraho urutare, kuraho amadetaye, kuramo ako gahinda, kuramo ibyo bibazo. Sinitaye ku byo uri gucamo, ahubwo Imana yavuganye nawe, Imana yakuremye ikakuha mama wawe. Ntabwo wowe uzapfura. Uyu munsi bigiye kubacanga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana ishimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe cyane. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Shalom Maranatha. Aramusubiza ati ye databuja, nizeye yuko uri Kristo umwana w'Imana ukwiriye kuza mu isi. Ngo arabyizeye ko ari Yesu Kristo umwana w'Imana ukwiriye kuza mu isi, ariko ntabwo yari yizeye ko yamuzurira musaza amaze iminsi 4 mu gituro. Nawe wizeye ko ari Yesu Kristo wagucunguye ku musaraba, ariko ntabwo wizeye ko yaguha urubyaro, ntabwo wizeye ko yaguhindura amateka. Iwanyu mwese mwambaye rugabire, ntabwo wizeye ko Imana yakuvana ku cyavika kwicanya n'ibikomangoma. Iyakoreye Imana Yosefu ikamukura muri gereza, uwo munsi akarara abaye premier ministre, akabajera w'igihugu cya Egiputa, igihugu kitari ikiwabo, ibasha kuguhindura amateka. Iyatanze urubyaro kuri Sara umaze imyaka 90 atabyara, ibasha kuzibura inda yawe. Nimba yarazibuye inda ya Sara igatanga imbuto zikomeye, barakubwiye ngo izawe ziroroshe, nawe izawe zibasha gukomera kubera Imana. Icyo gishaka waba ufite n'umwana w'umuntu yabatazi, Imana ibasha kugikiza. Urara udasinziriye, n'ibinini baguhaye bigeze mu kigero cyo kutatumusinzira, Imana hari ikije gukora.
kuraho urutare, kuraho amadetaye, kuraho byose, wemereye Yesu akora umurimo muri wowe. Hari ikintu ushobora kuba warabitse mu mutima wawe, uri umunyamoko ntubabarira, tanga imbabazi, babarira, kuramo ishyari, kuramo inzigo, kuramo ibyo byose bituma utegera umwami Imana, ukorera Imana ariko hari iby'isigisi usigaranye muri wowe, ibyo byose bikuremo, wemereye Yesu akora umurimo muri wowe, ukureho icyo gitare, Yesu arazura impano zawe zarapfuye muri wowe. Yesu nashimwe cyane. Icyakora Yesu yari atarashora mu kirorero, ahubwo yari akiri aho Marita yamusanze. Ntabwo Marita yemeye ko agera iwabo, yamusanze akiri kure y'iwabo, yumvishe ngo Yesu gusa. Umva, kamere iramuzamukana. Hari abantu b'abanyakamere, nubwo yabwiraga ibyo Yesu, hari abantu b'indyarya bakuryarya mu munwa, mu mutima bitarimo. Ni nkaho yaje kumubwira ati wowe uje gukora iki? Yesu nashimwe cyane. Imana itubabarire, Imana iturengere, Imana idutabare. Yesu ntiyageze amwemera ko akandagira iwabo. Ibiganiro byose bagiranye babivuganiye ku marembo ataraninjira. Ntiyamuretse, ntiyamukundiye ngo yinjire asuze n'abantu. Hoya, amusanze uko aramuga ati atubanze tubyumvikaneho neza. Ese wese uko umenze, aho ntiwaba uri Marita w'uyu munsi wa none? Imana ishimwe. Abayuda bari kumwe na Mariya mu nzu bamuhoza, babonye uburyo ahagurutse vuba asohoka, baramukurikira, batekereza ko agiye mu gituro kuririrayo. Mariya ageze aho Yesu ari, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye, aramubwira ati databuja. Abantu babiri, abavukanyi babiri, umwe yabonye Yesu amwita databuja gusa, ntiyamuramya, atangira kumupoza amakestion. Marita na Mariya ni abakristo babiri batandukanye. Hari abakristo bazi kuramya Imana, hari abakristo bazi kunyenyekea Mungu, nubwo bababaye barushe bakabanza bakubaha nibura ko bahumeka umwuka w'abazima. Ngo amugeze imbere, ntabwo we yagiye amuga ngo Yesu ngo kuki watinze, yarabanjije aramuramya, amwikubita ku birenge. Imana idutabare. Databuja, iyaba wari hano, musaza wanjye ntaba yarapfuye. Ariko yabanje kumuramya, abona kumubwira ikibazo cye. Yesu amubonye ararira. Yesu yabonye Mariya ararira. Mariya ari inshuti ya Yesu, kuko Mariya yigiye ku birenge bya Yesu. Ntabwo Yesu yarijijwe nuko Mariya amubajije gutyo, ahubwo yarijije nuko abo bantu batari bafite kwizera ko Lazaro yazuka. Yesu yabonye udafite kwizera ararira, mu by'ukuri ararira, aravuga ati si umuntu sinamupfiriye, ese ku musaraba sinavuze ngo byose birarangiye, ngiye kwihuta. Asuhuza umutima, arawuhagarika, arababaza ati mbese mwamushyize he? Baramusubiza bati databuja ngwino urebe. Amina. Yesu ararira. Abayuda baravuga bati doreye nimurebe uburyo yamukundaga. Abayuda barabibonye ati nimurebe Yesu yamukundaga pe, nawe yabyamurijije, nawe biramubabaje, nubwo yakinze, nubwo yasererewe, ariko at least nawe ararize. Yesu nashimwe. Ariko bamwe muri bo baravuga bati uyu ko ahumura impumyi, ntaba yarabashije kubuza uyu wapfuye. Umva bashinyaguzi. Bashinyaguzi nimurekera ubushinyagura. Abantu barashinyaguye bashinyagura na Yesu ngo uyu ko ahumura impumyi agakora bya bitangaza, ntaba yarabashije kubuza Lazaro gupfa. Ubusaje gukora iki? Ubusari kwibarisha ibingi bashaka iki? Bandugu yangu batuma ufite amagambo nk'ayo ngayo mureke Yesu akora bucece.
wowe wihutira kuvuga, ubiharire Yesu. Amina. Yesu arababwira ati nimukureho igitare. Yesu yongera gusuza umutsima, agera ku gituro cyari isenga ishyizweho igitare ku munwa. Yigere ku gituro, ntago ari Yesu wakuyeho igituro, hari ibyo ugomba kwikora ku giti cyawe. Yesu yarabwiye ngo nimukureho igitare. Kuraho urutare wishyiriye ku bibazo byawe, kuraho urutare aho wabihambye, ukureho urwo rutare. Yesu ntago ashobora gukora hakiriho urutare. Kuraho urutare, Yesu azazura ibyawe byapfuye. Kuraho amadetsaye, kuraho kutababarira, kuraho kugahinda, kuraho iryo shavu, kuraho iyo ntimba, kuraho ibyo bibazo, kuraho amakesyo, kuraho ikintu cyose cyagutandukanyaga n'Imana. Yesu yaserutse kugira ngo akore. Yesu ashimwe cyane. Marita mushiki w'uwapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi 4. Imana ishimwe. Marita alikuwa avuga databuja aranuka, ntabwo tukimushaka, aranuka, amaze iminsi 4 byararangiye. Barakuriraho iki gitare, urashaka kumureba kuki utaje kumureba mbere y'igihe? Imana idutabare, Imana iturengere, barokore, batumishe wa Mungu atusamehe. Yesu aramubwira ati sinakubwiye ngo ni wizere urabona ubwiza bw'Imana? Barinze bagera ku gitare, Marita akiri wa wundi, kamere itarapfa, yari yarabutakarije Yesu icyizere. Aho nawe waba waramutakarije icyizere ko azi ko bazi gukiza umutwe ariko ntiyakiza kanseri. Azi kugukiriza kandi kari gakoroheje ariko ntiyakubakira inzu we. Yaguhaye agakiza ariko ntiyagaha umugabo wawe, wamugize ruharwa, waramibaze burundu. Barinze bagera ku gitare, Yesu Marita kimubwira. Yesu nawe agera anamubwira ati ariko sinakubwiye ngo niwizere urabona umwami Imana, urabona gukora kw'Imana, urabona imbaraga z'Imana. Ntago bigusaba gusenga menshi, icyo Yesu agushakaho ni ukwizera. Kwizera kutagira plan B. Muri uno minsi abantu bafite plan B, plan A na plan B. Ngiye gusenga nibidakunda mfite mama wacu muri Amerika aranyohereza amafaranga. Wabyishe. Iyo byagenze gutyo biba byarangiye. Yesu nashimwe cyane. Nuko bakuraho igitare, Yesu arararama aravuga ati data ndagushimye kuko unyumviye. Yesu araramye ati data ndagushimye, nasema accente, ndagushimye data kuko unyumviye. Yabivuze gutyo kugira ngo abayuda bamenye ko ariko ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka. Yesu yarabizi ko Imana imwumva iteka. Yesu nashimwe. Ariko mbikoreye kubw'aba bantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Haleluya! Ibyo Yesu yakoraga byose bari bazi ko akorana na Satani. Ntago wabukorera Imana ngo abantu wakuramo abadayimoni kandi ukorana na dayimoni. Bibaho se? Bene da nimurekera. Baroko niturekeraho. Ibyo udashoboye ujye uceceka. Imana ishimwe. Amina. Amaze kuvuga atyo arangurura ijwi rirenga ati Lazaro sohoka. Wa wundi wari umaze iminsi 4 mu gituro. Nibaza iyi filime babonye Lazaro abyutse n'ibitambaro abohashyeho, maze bakabona arahagurutse, bakabona arabakurikiye. Najya nkubwire ngo hari abakoza umva barirutse. Nuko batabyanditse ari n'abahwereye. Ari ibintu Imana ikora bigaheza abantu umwuka. Amina. Haleluya, haleluya. Iyi nkuru nayikugira ngo kujya gukura amadetaye yose mwene data. Nta kure habaho Imana itakura umuntu. Imana yacu iracyafite ijambo rya nyuma ku buzima bwacu.
Lazaro sohoka. Amina, bari bazi ko azazuka ku munsi w'imperuka. Lazaro byuka usohoke. Haleluya. Uwari upfuye arahaguruka azingazingiye mu myenda, amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati ni mu muhambure nimwe mwamuziritse. Imana yacu irakomeye cyane, ikora imirimo ikagaragara, sinyibigirwamana bitavuga n'ibyumve. Imana yacu irakomeye cyane, ntago yakuretse, ntabwo yakwibagiwe, nubwo bimeze bityo. Ni Imana nyamana, uri Imana nyamana. Imana ishimwe. Lazaro sohoka. Lazaro w'uyu munsi ntakiriho, uyu bavugaga ntakiriho. Lazaro w'uyu munsi ni wowe. Iyo ndwara yari gusigamije ku buriri, ibyo bibazo, ako gahinda, iryo shavu, iyo ntimba, haguruka. Lazaro amaze guhaguruka yapfutse no mu gita, umva imbaraga z'umuzuko. Hari imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu Mukiza. Hari imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu. Hari ukunesha kwigitangaza mu maraso ya Yesu Mukiza. Hari ugukira kwigitangaza mu maraso ya Yesu. Hari ubutsinzi bw'igitangaza mu maraso ya Yesu Mukiza. Hari ugukira kwigitangaza mu maraso ya Yesu. Baramubohora kuko nibo bari bamuboshye. Imana iduhana umugisha. Hari imbaraga mu maraso ya Yesu Kristo. Tugiye gusengana n'abantu bari barwaye, tugiye gusengana n'abantu bari bafite intimba mu mitima yabo, tugiye gusengana n'abantu batabyaraga, tugiye gusengana n'abantu batumvaga ko Imana ishobora kuguha ibirayi itabasha kuguha, tugiye gusengera ibyananiranye. Icyo mwifuriza ni ukukuraho igitare, nanjye nkakuraho igitare, Yesu agakorera muri iri sengesho. Reka tujye imbere y'Imana dusenge. Aho ubonye wagenze nabi, warubaye nka Marita, usaba Imana imbabazi, yiteguye kukubabarira. Kandi ijambo ry'Imana avuga ngo iyo tubonye amaraso yayo itwita abakiranutsi. Dupfa gutsindwa mu mitima yacu tukayemerera, nayo yiteguye irambuye ibiganza, yiteguye kutwakira. Imana ishimwe cyane. Reka tujye imbere y'Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana nziza, Mana ikiranuka, mukozi w'umuhanga, aya masaha tuje imbere yawe, turagushimye kubw'ijambo ryawe rizima, ijambo ry'ubuzima, ijambo rigize aho ridukura, rigize naho ridushyira. Data wera, turi imbere yawe, Mwami Mana, Mana igira neza, Mana ikiranuka, mukozi w'umuhanga. Dusutse imitima yacu imbere nk'amazi kugira ngo utubabarire kwivovota, utubabarire guca imanza, utubabarire Mwami Yesu kubivamo kuko wacererewe. Umuntu wese wari waraguye mu mutima we, umuntu wese wari waragushijwe n'ubuhanuzi, umuntu wese wari waragushijwe n'abahanuzi, umuntu wese wari waragushijwe n'ibibazo n'ibigeragezo, umuntu wese wari umaze gushidikanya kutagishoboye, ukiza ibicurane, udakiza kanseri, udakiza sida, udakiza indwara z'ibyorezo. Umuntu wese Papa asutse umutima we imbere ya nk'amazi kugira ngo umweze. Mana mubabarire, Mwami mutunganye, Mana mukuru guciranirwa kose, uwera wa Isirayeli mukuru w'umugabo n'igisangaco, mu izina rya Yesu Kristo, mu mbaraga z'ijambo, imbaraga z'amaraso Yesu Kristo. Yesu Kristo, ndasengera umuntu wese utarugifite ibyiringiro no kwizera muri we.
Mana uyu munsi yagiye ejo yagiye Mana mubabarire. Uri Imana ishobora byose, uri Imana ihindura amateka, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera, uri umukozi w'umuhanga. Mana umuntu uzumva ni iyi audio iyi video agatsindwa mu mutima we akagusaba imbabazi data, ateye intambwe imwe aravuze ngo nitugaruka uzatugarura, ngo uduhagarike imbere yawe, ngo ibishimwa nitubikura mu bigawa uzatugira akanwa kawe papa. Abakozi bawe bari imbere yawe, abajakazi bawe bari imbere yawe, abahanuzi bawe bari imbere yawe, abashumba bari imbere yawe Mana, intumwa ziri imbere yawe Gitare. Reka ubabarire, reka ubeze, reka ubatunganye. Uwera wa Isiraheli waravuze ngo ibimenyetso n'ibitangaza bizagena n'abizera nuko bazasengera indwara zigakira. Aya masanda asengera abantu bose barwaye indwara zitandukanye, ari indwara za chronique, indwara zidakira, harimo kanseri, harimo kutabyara, harimo ibintu byinshi, details z'indwara zose Mana kora ku mubiri n'ubuzima bwa buri wese warurwaye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kora ku muzima bwe, kora mu mutwe we, kora mu mazuru ye, kora mu maso ye, kora mu ngingo ze, kora mu nyama ndetse n'imisokoro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abaganga baravuze ngo ntabwo bishoboka. Data twabonye ko ibidashobokera abana b'abantu Mesiya, imbere yawe birashoboka. Ndasengera indwara ya kanseri mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengera Mana umuntu wese urwaye kanseri, ki kanseri gishire, ari kanseri yo mu maraso, ari kanseri yo mu bugabo, ari kanseri yo mu ndibyara, ari kanseri yo mu ibere, ari kanseri y'umutsima, ari kanseri y'umwijima, ari kanseri ya pumo y'ibihaha, ari kanseri y'uruhu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mpamagaye imbaraga zikiza, mpamagaye imbaraga zibohora, mpamagaye imbaraga zisura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana ndasengera amazi bagiye kuzanywa Mana ndasengera ngo ahinduke imbaraga z'amaraso Yesu Kristo. Tuzi ko mu rubavu rwawe havuye amaraso avanze n'amazi, reka aya mazi bagiye kunywa Mana hinduka umuti wawe, hinduka antibiotique amaraso Yesu Kristo. Mu mibyimba yawe twakiza indwara data, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri wowe Yesu Kristo. Ngaho kora imirimo yawe n'ibitangaza, bakuyeho Igitare Kristo kora, barakwizeye 100%. Turasengera abafite hypertension na hypotension mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Duhamagaye kubaho kwawe papa, duhamagaye gukora kwawe by'ingiro bizima, duhagaritse indwara ya hypotension, duhagaritse indwara y'umuvuduko w'amaraso mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uri Imana ikiza igituntu, uri Imana ikiza kanseri, imbaraga z'amaraso nizibohore abari barwaye Mana. Dusengera bishimaguraga papa, umubiri wabo wose wamaze guconyoka, imbaraga z'amaraso yawe Yesu Kristo. Iby'abakanga bananiwe, iby'abadokiteri b'abahanga bananiwe, urashoboye Mwami Yesu, ndabizi urashoboye Mwami, nta kikunanira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Senga abantu bari bageze kuri stade ya nyuma Mwami, barababwiye ko indwara barwaye ari zo kubica. Mana natuye ijambo ry'ubuzima kuri bo, Mana natuye gukira kuri bo, reka bakire mu izina rya Yesu Kristo. Icyubahiro cyose kizabe cyawe Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana nsengeye imfubyi n'abapfakazi, Mana nsengeye abarushe n'abaremerewe, Mana nsengeye abari mu nzu y'imbohe, Mana nsengeye abatagira shinge na rugero. Uracyari Amani gira neza, uracyari Amani inzira aho zitari, uracyari Amani vuga bikaba, uracyari Amani tegeka bigakomera. Goroboshikiri amangorobosia n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwera wa Isiraheli nzanya abantu batagira kwizera muri wo Mana, abo kwizera kwakamutse muri bo, abo kwizera batakikugira nyagora ku ngoma, kandi tuzi ko kwizera kuzana no kumva ijambo ry'Imana. Mana nyemera wongera abantu kwizera Yesu Kristo, kuko umuntu utizera ntazakubona. Kalamango robori karavaringo robosia. Imbaraga zawe Yesu Kristo, imbaraga zawe nizibature, imbaraga zawe nizinetralize, imbaraga zawe nizicagagure, imbaraga zawe nizirandure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Muyeme imitima yo kutizera Mana, bateye mu mutima w'inyama n'amaraso, reka ubahe umwuka wawe wera Yesu, reka ubahumekere mu mwuka wawe wera. Impumyi reka uzihumere Yesu Kristo,
ari ubumumyi bwo mu mwuka ndetse no mu mubiri. Mana humura abari bahumye Yesu Kristo, Mana zingura abari barazinzwe Yesu Kristo. Uri Imana izingura nyagora ku ngoma, uri Imana itanga urubyaro yala kala mangolo borikiri ya mangoro bose. Waruhaye Sara ageze muri double menopause, waruhaye Ana abyara Samweli, waruhaye Rusi Esekora baba abyara mwami Obedi yitwa mama Obedi. Uri Imana waruhaye Elizabeth abyara hano mubatiza. Hari abo batanditse muri Bibiliya waruhaye Mana, ngaho gira icyo ukora Mana, ngaho setsa ubwoko bwawe Yesu Kristo. Zahura abantu bawe, zura abantu bawe, tanga akazi mwami Yesu. Nsenge abashomeri ku isi hose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uri Imana itanga akazi, uri Imana itanga akazi. Tunakatakata kamba yote ya ushomeri papa, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu yako ya thamani Mungu Baba, rehemu takase Mungu Baba, ono de Jésus Christ de Nazareti. Mana ndaguhamagaye nyagora ku ngoma, ndasengera abakene mwami, ndasengera abatindi bicaye ku cyavu mu mwuka ndetse no mu mubiri papa, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh rabari ya konte kera mangoro bosia ikarava varingo roboshikiri ya mangoro bosia. Imbaraga z'amaraso yawe Yesu, imbaraga zawe nizibature, imbaraga zawe nizihumanure, imbaraga zawe nizinyeganyeze, imbaraga zawe nizicagagure, imbaraga zawe niziribase, imbaraga zawe nizi rakara mangoro boshikara babasia riko roborikiri ya mangoro bosia. Ha Yesu Kristo bimenyekane kuri Imana, uracari Amana ivuga bikaba, uracari Amana itegeka bigakomera, uracari Amana icagagura umwuka w'ubusampapiye. Mwami nsenge abantu badafite apro bari mu bihugu barabaye impunzi. Uri Imana wabaye impunzi muri Egiputa Kristo, uri Imana itanga ubuzima, uri Imana itanga ibyangombwa. Nzikona nyuma ya Zerikora, nzikona nyuma ya upfubyi utanga ubuzima. Yese korobori karamangorobosia. Nubitse intebe ya deportation no de Jésus Christ, nubitse intebe yo kwirukanwa mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abahaye ibyangombwa bidafite akamaro Mana, hindura dosiye zabo, hindura dosiye zabo. Inshira mu ma immigration Yesu Kristo, inshira mu ma immigration y'isi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana uri Imana, Mana ugira neza, Mana ushobora byose, Mana uhindura amateka. Ntago twakwibagirwa badacishijwe Yesu korobosia. Tanga agakiza mu miryango yacu, tanga agakiza mu batware bacu, tanga agakiza mu bana bacu, tanga agakiza mu bavukanyi bacu, tanga agakiza mu dufitiye imitwaro. Abaguyongera ubabyuse. Yes korobori kiri amangorobori karamangorobo shikiri ababasia. Imbaraga z'amaraso yawe Yesu, imbaraga zawe nizibature, imbaraga zawe nizomore, imbaraga zawe nizinyeganyeze. Toka achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twishuye ikiguzi cy'amaraso Yesu Kristo, twishuye ikiguzi cy'amaraso Yesu Kristo. Mana ni wowe ugira icyo ukora, cyaba kitari ukakirema ndetse ukagikomeza. Mwami ni wowe gusa twiringe, Mwami ni wowe gusa twizeye, Mwami ni wowe gusa. Ibyifuzo bya buri wese bitandukanye urabizi Imana, babizamuye mu ngobyi yawe Mana, bakugiriye icyizere bundi busha. Ngaho hoza abarira, ngaho kenyura abakenye, ngaho haza Mwami abambaye ubusa, abatagira inkweto zibahe, abagusenza imyaka igaba imyaniko Mana, abamaze imyaka 20 kuzamura bategereje urubyaro. Urashoboye Mwami Yesu ndabizi. Sara yagutegereje imyaka 45 kurenga, ariko umunsi umwe waramusekeje umuha Isaka. Mwami Yese korobori karamangorobori kirababaringorobori kiriyamangorobori kariyamangarabasikiri ababasia. Mana kora, Mana tegeka, Mana yobora, Mana niwe gusa tuguhaye icyubahiro. Mana we ndagushimye.
ndaguhimbaje uvugirisha impundu data gusenga n'ukwanjye gukora n'ukwawe mu gihe tugitegereje igisubizo cyiza kuri buri wese mana usende inshoreke kuri buri wese usohoza isezerano mana ndagukomera amashyi kuko ari wowe ubikoze. Haleluya mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu urakoze amen. Haleluya amen. Yesu abaha umugisha bene data, Yesu abagire neza, ndabakunda cyane. Imana y'amahoro ibiteho ibanezererwe, tuzasubira ubutaha. Wowe utarakora subscribe uyikore, komanteri zanyu please ndazikeneye, mushima cyangwa munenga hari ibyo ngomba guhinduraho, inama zanyu ndazikeneye. Yesu abaha umugisha, tuzasubira ubutaha. Shalom shalom.